Yakuyemo ikariso, ahita yongera aranterura. Ahita acomekamo. Uri kumva, noneho mu kunterura nanjye ya boxer ye nyine Manuye. hari ukuntu nyine mbamanuyeho nyine neruye. Yesu. Ubwo mu gihe turi gusomana nyine namanuyeho akaboxer ho gatoya, nawe nyine aba yiyumva mu maguru, ahita ayimanura. Uruburo narufashe, ibyo byose twabikoraga turi no gusomana. Mbese ntabwo ari nini? Nari natwe ngo iki akoze umuntu ubyaye gatatu ubu, kuko mbura mbwira iyo mboro yankanga. Narinyaje nyine, urabizi nyine ntabwo wakwinyaza umwanya munini cyane, ngira aho ngaho ndongera nyisubiza. Uri kumva twaragigiye fresh, noneho aranswera, aracumita noneho n'imbaraga nyinshi. Arangije noneho ahita ambwira uti: "Noneho ngiye kurangiza." Icyo namukundiye, yarambwira uti: "Ngiye kurangiza, tugerageze turangirize rimwe." Ati: "Wow." Ndangije ndamubwira uti: "Rero kugira ngo tubirangize fresh." Atagutaye. Ahita afata, ahita anerura, anshyira mu ntebe. "Mbabarira, umva, mbabarira unyaze." Namwisabiye imbabazi kubera ukuntu nari meze, numvaga noneho yari ageze aho ari gucumita agataruka, agacumita. Ndakubwiye ngo none wibaza nyine urwego byari bigeze, byaracumita amazi agataruka. Nawe ndamubwira uti noneho nkumva ari gusohoka ni make, ntabwo ati: "Mbabarira ukubite ku mishino." Mana! Dore ko wayiciye. Ndakubwiye ngo yarayikubise irashyuha, ikuremo, ayikuramo. Mu kweguka ye ndebye igituba cyanjye ukuntu cyasamye, ndumirwa. Cyari cyasamye kwa kundi. Byibushye byataye. Kirabyibushye, ni kirekire, noneho kimeze nk'ukuntu kigonzeho gakeya, cyasamye. Nuko wenda nuko nigiriye imishino, cyarasamye nyine. Akiyikuramo ya mishino nyine ihita yibumbaho nyine. Narayikunze ngo nakwimye nimero ntazo naguha. Ndakubwiye ngo nahise nyifata. Enye. Imboro ye noneho nagiye, noneho nari nanatinze, noneho mpagaze kuri arrêt, haza bisi shira umuteto ya danger ipakiyemo abantu, yuzuye. Noneho ndavuga ati aho kugira ngo ntegereze indi, ndavuga ati: "Wa reka ngende, nemere nyine ngende mpagaze." Numva ndagenda, ye baba we, nahagaze ahantu nyine numva tubyigana. Nagiye mpagaze, yari yuzuye ipakiye, nagiye manitse amaboko. Noneho mbwira, noneho ngo nari nambaye agaki, nari nambaye akajipo kagufiya kagufi nyine, bwa bujipo nyine nkunda kwambara, agashyiraho agakote. Kumva mana yanjye, ndangije ngenda manitse noneho akajipo kagufiya, ngenda namanitse n'amaboko yiwe. Inzahurabuzima Company Limited, ikimenya bose mu kuvura no gusigasira amagara, kwifashisha ibimera by'umwimerere mu buvuzi bwacu. Kuri ubu Super Stamina, wa muti kabuhariwe wirahirwa mu kuvura abagabo batakibasha kwisayidira ndetse n'abikinishije, twawushyize kuri poromosiyo. Abadamu nabo twabashyize igorora, hehe n'ibibazo by'ama-infection, impumuro mbi, kubura ubushake, yewe n'iby'amavangingo, dore ko ibyo byo byakemutse kera ku batumenye ku ikubitiro. Umwihariko wa Super Stamina nimba turamugabo, ukagarura akanyamuneza mu muryango. Uwayimenye ntayishidikanyaho cyangwa ngo ayigereranye, kuko irihariye mu kongera imbaduko, naho ibyo kwikinisha n'ingaruka zabyo bisigara ari umugani ku wayimenye. Hehe no kugenda uhungetwa, ubabara umugongo, uzunga isereri cyangwa se ubabara umutwe. Tugane tugufashe, kuko amagara araseseka ntayorwa. Nimero yacu: 0790459632.